Dore isengesho ryo gusengera iterambere mu buzima bwawe. Ese wari uzi ko Imana ishobora kuguhindurira amateka mu buryo butunguranye? Reka dusenge. Uwiteka Mwami wanjye, nyir'imigisha, dore aho mpagaze mfite ibibazo bya mikoro. Nyigisha ko nkwiriye gukora ndetse no kugendera mu cyubahiro cyawe. Fungura amarembo y'iterambere, unyobore mu gucunga neza ibyo mfite. Ndazi neza ko uri umunyabuntu, ndagusabye umbabarire aho naba naragize gucunga nabi ibyo wampaye. Unsubize ubukire bujyanye n'ubwenge no gukiranuka. Mu izina rya Yesu, amen. Niba uyu munsi uri gusengera ibijyanye n'amikoro, ukaba wizeye Imana ko ishobora kuguhindura amateka, andika ijambo muri comment, amen. Imana iguhe umugisha.